Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye Televiziyo Rwanda muri aka kanya tubaha ikaze muri gahunda za televiziyo yanyu zikomereje mu kiganiro dusangire ijambo duha ikaze kandi abadukurikiye muri hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze yacyo mudukurikiye kuri Radio Rwanda ikaze muri dusangire ijambo yacu ya none aho tugiye kugaruka ku munsi twizihiza nk'abanyarwanda harabura iminsi ibarirwa ku ntoki ngo abanyarwanda twizihize intwari z'igihugu n'umunsi w'intwari z'u Rwanda wizihizwa buri tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka mbahaye ikaze nitwa Divin Wayo tugiye kugaruka kuri ndi umunyarwanda isano ya ndi umunyarwanda ndetse n'ubutwari no gukunda igihugu kugira ngo tusobanukirwe neza iyo sano iri hagati y'ibyo byose mu gihe nk'iki ngiki twitegura kwizihiza intwari z'u Rwanda mu kiganiro twatumiye umunyamabanga nshingwa bikorwa wa Cheno Cheno n'urwego rw'igihugu rushinzwe intwari impeta n'imidari gishimwe Nkusi Deo ikaze mu kiganiro cyacu murakoze cyane Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na Ambasada Joseph Nsengimana uyu akaba ari umunyamuryango wa Unity Club Intwara Rumuri Ambasada ikaze mu kiganiro. Urakoze Divin. Muri iki kiganiro kandi turi kumwe na Ministeri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu turi kumwe na Nikuze Donatien akaba ari umukozi ushinzwe guteza imbere ubumwe ndetse n'imibanire myiza mu Banyarwanda Donatien ikaze mu kiganiro murakoze cyane tubaha ikaze namwe mwese mudukurikiye kuri radio na televiziyo Rwanda nari mbigarutseho ko tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka kwizihiza intwari z'u Rwanda ni umunsi wo kwizihiza intwari z'igihugu akaba ari umunsi ngaruka mwaka iminsi irabarirwa ku ntoki kugira ngo twizihize izi ntwari z'u Rwanda ariko uyu munsi muri iki kiganiro turashaka kurebera hamwe isano ubunyarwanda bufitanye n'ubutwari ndetse no gukunda igihugu Ndi umunyarwanda ni gahunda mumaze igihe kinini mwumva ariko munyemerere tubanze tugaruke kuri ndi umunyarwanda ubwayo ndi umunyarwanda niki twongere dufatanye kongera kuyumva Donatien mpereye muri minu umwe mufite umwe bw'abanyarwanda mu nshingano iyo umuntu avuze ndi umunyarwanda abantu baba bakwiye kumva iki akamaro kandi umunyarwanda nakahe noneho mukanya tuze kugahuza n'ubutwari murakoze cyane Dive murakoze mwese abadukurikiye iyo tuvuze ndi umunyarwanda ni imyumvire igomba kuranga abanyarwanda imyumvire ishingiye kukumva ko abanyarwanda twese dufite isano iduhuza iyo sano iduhuza ni iy'ubunyarwanda mugenzi wawe wamureba ukamubona ko ari umunyarwanda nawe yakureba akakubona ko uri umunyarwanda twese aho duhuriye twa dufite iyo sano iduhuza iyo sano tukayiha gaciro ikaba igihango twese dusabwa gusigasira twese dusabwa kwimakaza turabizi mu muco nyarwanda iyo tugarutse mu mibereho n'imibanire y'abanyarwanda igihango bwari uburyo bwo kwimakaza imibanire y'abanyarwanda iyo mu miryango ibiri cyangwa itatu yabaga yaragize baranywanye cyaraziraga kikaziririza ko abagize ya miryango hagira uhemukira undi natwe rero muri iki cyerekezo turimo ndi umunyarwanda aho ubona mugenzi wawe mu muvandimwe musangiye isano y'ubunyarwanda ni ngombwa ko icyo gihango kizira gutatirwa kizira ku gutete uko ariko kose ibyo biravuga iki biravuga ko kugira ngo koko tubashe gusigasira icyo gihango cyacu tugomba kugira imyumvire imwe imyumvire imwe ku bunyarwanda kugira ngo ubwo bunyarwanda twifuza tubugireho imyumvire imwe biradusaba kwisobanukirwa no gusobanukirwa amateka yacu
tukamenya ese nk'abanyarwanda duhuje isano duhuje inkomoko duhuje icyerekezo ubundi amateka yacu nayashye n'umunyarwanda ikadufasha kuyasobanukirwa muri kwa kuyasobanukirwa si ukuyasobanukirwa gusa tuba twifuza ko tuyasobanukirwa kugira ngo turebe ese mu rugendo rwacu rw'imibereho n'imibanire y'abanyarwanda ese ne twaba twarigeze gutsikira kugira ngo hariya twatsikiye dukure mu isomo rituma koko cyagihango tuvuga turushaho kucyubaka mu buryo buhamye ariko nanone tunasuzume muri urwo rugendo rwanyuzemo ese ibyiza twabonyemo twakomeza kubakiraho nibihe bityo uko gusobanukirwa uko kumva imibereho n'imibande yacu kimwe bikadufasha koko gukomeza kwimakaza cyagihango tuvuga cy'ubunyarwanda ibyo rekwira ngo tubigereho tugana ku no kuri umunsi w'intwari twifuza kwizihiza ejo ni tariki ya mbere kugira ngo ubunyarwanda twifuza tubugereho hari indangagaciro zigomba kuturanga hari indangagaciro buri munyarwanda wese agomba kugira agomba gusigasira agomba guharanira kugeraho kugira ngo cyagihango cyacu ubunyarwanda kirushe gukomeza kwimakazwa ni nyinshi indangagaciro ni nyinshi twese umunyarwanda wese agomba kumva ko igihugu tugifiteho ijambo tugifiteho umukoro wo kucyubaka kugiteza imbere kugira ngo uko kimeze uyu munsi duharanire kuzakisigira abazadukomokaho ari kiza kurushaho tukagira ubutwari bwo guharanira kugiteza imbere ubutwari bwo guharanira kukirwanira igihe cyose mu ndirimbo yubahiriza igihugu Rwanda nziza birimo igitero niba mbyibuka nari cya gatatu abakurambere b'intwari bitanze batizigama ubwo nawe urakoze cyane rwose icyuvuga nibyo nibyo n'ukuvuga ngo uwo muco w'ubutwari waranze abakurambere bacu ugomba kurandaranda tukumva ko tufite mu nshingano kugira ngo koko dukomeze twubake igihugu cyiza twifuza ariko tucyubake ari cy'abanyarwanda twese kandi buri wese yumve ko afite umukoro wo kugira icyo akora kugira ngo dutere imbere neza dutere imbere twese turi kumwe cyagango cyo cy'umunyarwanda dukomeze kugisigasira urakoze cyane arakoze cyane Donatien umuntu yumvise ibyo Donatien avuga umuntu ashobora kwibaza mwebwe nk'abafite mu nshingano intwari z'igihugu uko muhuza ubunyarwanda n'ubutwari n'intwari twizihiza buri tariki ya mbere Gashyantare buri mwaka urakoze cyane Divin ngira ngo iyo urebye umuntu umuryango w'abantu igihugu usanga mu by'ukuri abantu bose bafite ibapfana bafite icyo bahuriyeho kandi umuryango uravuka ugakura kandi uhora ukura ba nyiri umuryango bahora bifuza ko umuryango wabo watera imbere wagira imibereho myiza wagira ubukungu ubutwari rero nimwe mu ndangagaciro zikomeza umuryango w'abantu zikawubaka zikawuteza imbere zikanawurinda kuko buryo umuryango w'abantu uhurugira inshuti nyinshi cyane nicyo cyifuzo ariko rimwe na rimwe hari n'abatabe inshuti z'umuryango cyangwa batifuza ko umuryango watera imbere kugira ngo rero umuryango ukomeze kubaho ukomeze gukura ukomeze gutera imbere ugomba kugira intwari ugomba kugira abantu bawurinda ariko ubundi intwari muzisobanura mute tuvuga ko intwari ari umuntu ukurikirana icyo yiyemeje kugeza igihe cya kintu yiyemeje kivamo igikorwa cy'ingirakamaro ku muryango kikaba igikorwa akora mu bwitange buhebuje kikaba igikorwa akora adategereje inyungu adategereje ibihembo ariko kikagira akamaro umuryango abantu benshi cyane cyane ubwo turavuga igihugu n'umuryango mugari aho rero dusanga bihurira na ndi umunyarwanda nuko wa muryango mugari umuntu abarizwamo burya ni igihugu guteza imbere igihugu kurinda igihugu kugira za ndangagaciro zubaka igihugu nibyo bimugira intwari kandi iyo ubaye umuntu kuri iyi si uravuga uti ndi umuntu ese uri umuntu uruwahe bakavuga ati ndi umunyafurika wabibwira abera bakavuga ati turabiruzi ibyo ngibyo si ibyo ugomba kutubwira bati ko tuzi utumye ntekereza umuntu wabivuze ajya gutanga ikiganiro mu bantu babera abantu bahuje umurimo arangije ikiganiro umwe avamo aramaze ati ese wowe kwaduhaye ikiganiro uruwahe
ati ndo muri Afrika atoya ati giye sindi nkabariya bose nzamateka nzi nibihugu iwanyu mu byukuri ni hehe ati wacu ni muri East Africa ati oya East Africa niyo ndayizi ati East Africa ndayizi ntabwo ndi nkabariya benshi wabwiye iwanyu nihe ati wacu ni Rwanda ati bimbwira kuva karese abo bantu rero bari abantu benshi bari n'abasirikare ariko we ntiyari umusirikare yabaganira ku bintu by'imibereho n'imibanire ku bibazo abantu bahura nabyo mu buzima babamwo ku bibazo bari barahuye nabyo mu mirimo bakoraga ari umuntu ukora muri icyo kigo ariko ari umunyarwanda ahubwo ati yumbwira kuri umunyarwanda ati ubundi abanyarwanda ndabazi iyo nize amateka ati buriya abanyarwanda bamwe n'intwari zikomeye cyane ati buriya abanyarwanda bagiraga abasirikare kuva kera ati narabisomye mu mateka ati bimbwira rero nari guhita numva n'icyo kiganiro waduhaye impamvu zacyo wumva rero ko icyo kintu cy'ubutwari ari ikintu gihesha abantu ishema ndetse mu Rwanda ho ni ikintu gikomeye kuko ubutwari bwubatse icyo gihugu nibwo bwacyagwe nibwo bwagiteje nibwo bwakirinze nibwo bwagikuye mu bizazane bitandukanye mu mateka twanyuzemo ari aya kera cyane hari n'ayavuba nabwo bwatumye n'abakoroni bajya kuza basanze u Rwanda ari igihugu cyitwa u Rwanda igihugu gifite ubuyobozi gifite umuco gifite imyemerere abantu bagituye bafite ibyo bahuriyeho buri igihugu ni abantu mbere na mbere ni n'ahantu ni n'ibintu ariko ni n'ubuyobozi ni abantu rero biyumvagamo ko igihugu ari icyabo ari bene igihugu ari banyiracyo ariko nabo ari abacyo abanyarwanda ni bene u Rwanda ni banyiri u Rwanda ariko nabo n'abo u Rwanda n'abana b'u Rwanda ku buryo rero bakigira ku mutima bakacyitangira bakacyubaka bakagiteza imbere bakakirinda navuze ko mu bizazane byagiye baho mu mateka twagiye dukizwa buri gihe n'abana b'u Rwanda bitangaga bagahangana n'ibyo bizazane bakabirwanya bakabitsinda ubwo ngo ubwo twaza gutanga n'ingero na amateka twese turayazi abenshi turayazi ugasanga koko wa muco w'ubutwari yandangagaciro y'ubutwari muzandangagaciro nyinshi nk'uko yazivugaga iyo nayo ni ndangagaciro ikomeye cyane yubatse igihugu iragikomeza n'uyu munsi ari iki gikomeje cyane mu ndangagaciro usanga zifite ukuntu zihura zikuzuzanya ariko ya mbere muzo abantu bemeranije no gukunda igihugu igihugu kugira ngo ukunde igihugu nakirengere ugomba kuba intwari n'icyifuzo nuko n'abanyarwanda bose baba intwari yego ntuzabaha impeta tuvuga ngo bose ni intwari z'igihugu ariko bazaba barakoze ibikorwa by'ubutwari bazaba ari intwari bazaba bafite imyitwarire koko ikwiye umunyarwanda niho imyitwarire cyangwa indangagaciro ni biki biranga intwari ubundi buri wese akwiriye kumva hari indangagaciro remezo enye buri munyarwanda akwiye kumenya n'izindi zishamikiyeho ntatinze cyane iya mbere ni ugukunda igihugu igihugu ni ukuvuga abantu abaturarwanda ni ukuvuga ubuyobozi bwabo ni ukuvuga ahantu igihugu imipaka muri amategeko y'iki gihe niko bimeze ni no kuvuga ngo ni ibintu n'ubukungu bwa cya gihugu na kera cyane mu muco w'abanyarwanda bavugaga kurengera ubusugire bw'igihugu bakavuga ubusugire bw'abagabo ubusugire bw'abagore ni ukuvuga abaturarwanda ubusugire bw'inka nibwo bwari ubukungu bukomeye icyo gihe n'ubusugire bw'ingoma ubuyobozi bwabo n'uyu munsi rero warebwa ugasanga ntaho bitandukanye igihugu rero nicyo cya mbere icya kabiri ni ubumwe kunga ubumwe abanyarwanda bakumva ko ari abanyarwanda kubava inda imwe kubafatanije byose basangiye gupfa no gukira bakarwanira gukomeza cya gihugu cyabo no kugiteza imbere intwari ntivangurwa ntwari uvangura icya gatatu ni umurimo kuko umurimo nuteza imbere abantu umuryango gukora umurimo unoze aho werekeje amaboko washyira ubwenge bwawe ukashyira n'umutima wawe bikavamo umusaruro ufitiye benshi akamaro icya kane ni ubupfura kurangwa n'ubupfura imyifatire myiza imyitwarire myiza imibanire myiza ishimwa na benshi bishobotse ishimwa na bose muri ibyo byose rero hakazamo ubutwari kugira ngo bya bintu byose mubisigasire mubigereho mubigeze naho bigomba kugera mubiteze imbere kandi naho bigarukira naho iterambere ni irihagarara rirakomeza irumvikana urakoze cyane ambasada Nsengimana turasobanura ubutwari nk'urwego rufite mu nshingano umwe baradusobanurira ndi umunyarwanda ariko dufashe kubihuza byombi ndi umunyarwanda n'ubutwari turabihuza dute urakoze divin bimaze gusobanurwa neza na bagenzi banjye
Donatien Nadeo ukuntu ukuntu ubunyarwanda ubunyarwanda numva ari bwo bwibanze ariko noneho iyo ucengeye ugerageza kureba ukuntu bwo bunyarwanda bwaremye iki gihugu bukacyagura aho rero niho cyane cyane uganda ku butware uko kugira ngo u Rwanda bwarwo bubake rwishyanga hari abantu hari abanyarwanda babikoze bahuza abanyarwanda baravuga ngo aha ni Rwanda hatuye abanyarwanda kandi tuzafatanya kugira ngo turinde urwo Rwanda tunarwagure numva rero icyambere ni yo sano y'abanyarwanda ibahuza nk'abantu bubatse igihugu bari hamwe mu gihugu icyo gihugu kitwa u Rwanda bakitwa noneho abanyarwanda iyo sano rero irakomeye irakomeye kuko niyo ugiye mu mateka nyuma ya gihanga ngomijana haza kanyarwanda kanyarwanda mu mateka y'u Rwanda niwe wavuze ngo abanyarwanda bose ni bamwe ibyiciro baba mu byose bose ni abanyarwanda n'abana b'u Rwanda n'abana banjye bakomoka kuri kanyarwanda ibyo rero iyo ugiye mu mateka ni kure cyane ni mu kinyejana cya 11 bituruka kuri icyo kintu rero cy'isano imwe nanone biragaragara hari aho byageze bigatakara ariko igihe byatakaye bidatakajwe n'abanyarwanda ahubwo bitakajwe n'abanyamahanga baje bakavuga yuko abo bantu si bamwe ndetse ntibanakomoka hamwe ntibashobora no kuvuga rumwe aho niho yasano yabuze noneho u Rwanda rugacikamo amacakubiri bikagera ku ishyano rya genocide yakorewe abatutsi ubwo rero ni ukumva uburemere bw'isano y'abantu bari hamwe bakumva yuko bafite igihugu kimwe kandi bose bagifiteho umugabane ni umugabane wabo basangiye bakumva yuko bagomba kugiteza imbere niko kucyagura ariko kucyubaka kukirinda no kucyagura noneho iyo sano ibaha imbaraga zihagije gukorera hamwe mu mwanya yabivuzeho ariko iyo sano siyo yonyine tugomba kureba mu bunyarwanda navuze yuko ubunyarwanda kuva mu mateka ya kure bakoreraga hamwe cyane cyane muri wa murimo wo kwagura u Rwanda bahagurukiraga hamwe ubunyarwanda nibwo bwabaye ishingiro ni ishingiro yo kwagura u Rwanda noneho ubwo rero birenga isano gusa bikaba umurage abanyarwanda buri wese uhereye mu muryango hari n'igisigo cyiza kwibyara gutera ababyeyi neza cyerekana neza yuko ni umurage buri mubyeyi buri murezi agomba guha ababyaye abarera yuko umurage ukomeye w'ubunyarwanda na za ndangagaciro deo yatubwiraga mu mwanya numva rero ibyo bintu ko ari bibiri isano umuzi na n'umurage buri wese agomba kumva yuko ari inshingano ze zo kuhererekanya nibyo ahanini biranga uruhurirane hagati y'ubunyarwanda n'ubutwari ubutwari bukaba rero ubwo nabwo ari umurage ubutwari n'umurage kuko hari ikintu
numva cy'umwihariko mu myumvire mu ntekerezo muri filozofi y'abanyarwanda nuko ni ngombwa ko wumva ko iterambere ridafite iherezo iterambere ntirifite iherezo ndetse n'imyumvire y'abanyarwanda n'u Rwanda nta herezo rufite ni ukuvuga rero yuko buri ubunyarwanda ufite n'u Rwanda ufite mu mutwe ruragutse cyane ni ukuvuga yuko buri generation buri uko uruhererekane rw'abantu rukurikirana ni ukuvuga yuko buri wese afite inshingano yo guteza imbere u Rwanda niho rero biva yuko guteza imbere ushobora kubyumva mu buryo bwinshi ariko hari uburyo Deo yavuze kurukorera buri wese akumva yuko niyo yikorera ariko uwikorera ku giti cye tuvuge barwiyemeza mirimo ku giti cyawe iteka agomba kumva yuko niba bikora n'umutima w'ubunyarwanda bimuteza imbere ariko biteza imbere n'abanyarwanda n'u Rwanda ni ikintu gikomeye ariko Donatien nkurikije ibyo wasobanuye mbere ibyo SD yasobanuye ambasada barimo kujya mu mateka cyane ndagira ngo twigire hino n'abakiri bato rwose ari nabo benshi mu banyarwanda ubu ngubu tuve kwa Gihanga Ngomijana tuve kwa Kanyarwanda tuze ubu ngubu mwe mufite n'inshingano mboneragihugu mu nshingano za ministeri ubu dukwiriye gusobanura ubutwari gute cyangwa umuntu mutoya akwiye kumva ubutwari gute ko igihugu ntago abantu bakicyagura uko byagenze icyo gihe cyose kuko bagiye bagura u Rwanda ubu wenda hari icyo ambasada Nsengimana yarakomoje